twongere tubahe ikaze muri showbiz trend nkuko bisanzwe uyu munsi wo kuwa kane Jeudi. Amasaha make ya tuba twinjiye Friday weekend biratangiye. Tugariye weekend hera mu gitondo we. Weekend ubundi guhera so kango jo guhera saa moya. Ni ukurya weekend ukarya show kugeza igihe cyose ushakiye. Ejo twari tuza mu kiganiro deja weekend iri hafi aho ngaho. Yes, turizera rero ko namwe mwaramutse neza aho muherereye hirya no hino yaba ari mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba n'iburengera bwaryo ndetse n'ahantu mu mujyi wa Kigali n'intara ya Kigali n'aba diaspora atari mu gihugu cy'u Rwanda bose abanyarwanda gusa ari n'abari mu gihugu cy'u Burundi babadukurikira ari abari mu gihugu cya RDC DRC by'umwihariko abashuti bacu bo muri Mozambique Maputo. Abo bose namwe mwese mumeze neza cyane. Turi live kuri Facebook inyuma y'ikiganiro kita kijya no kuri YouTube tayari nyuma tukaba turi na live kandi kuri website yacu nshyashya ariyo y3btn.rwa. Hanyuma tukaba duhaye ikaze abantu bose mudukurikiye. Icyo nakongeraho, hari umuntu wanditse ubutumwa ngo ko twatanze nimero ariko tukaba tutitaba. Iyo nimero niyo kohereza ubutumwa bugufi SMS ushaka kutubwira uko bimeze, nyine abakunzi bacu dusanga nwe barabizi, cyangwa se ukohereza kuri WhatsApp naho turahareba. Hanyuma tukimara kureba Cut of the Day tugeta dutangirana n'ubutumwa bwa chapchap. Abantu dutangiranye ni bangahe, amakuru yaba meza ate, aho uherereye bimeze bite, ubundi tugakomeza n'andi makuru y'ibyamamare. Yes, tutatinze nyereka duhere kuri Cut of the Day nk'uko bisanzwe. Cut of the Day y'uyu munsi iragira iti: It isn't where you come from, it's where you going that counts. Yes, tuvuga ngo anezwe na ela. Uvuga ngo ntabwo aho uturuka ariho hangombwa, ahubwo aho ujya niho hangombwa nyine, cyangwa se niho haha hafite icyerekezo cyawe. Ahantu wavuye ntacyo wavuze, ntabwo ariho hangombwa, ntacyo wavuze, ahubwo aho ugiye niho hagomba gukauntinga, niho hagomba kwitabwaho mbese niho ugomba gutumbera. Hari abantu usanga nyine ukunda gusubira inyuma ubundi bajya bavuga ngo past cyangwa se ahantu nyine byarangiye ngo ni ahantu heza ho kureba, ariko se ahantu heza ho gusubira? Yego, ni heza byiza kureba aho wavuye kugira ngo ubone ko kuko wavuye kure, kuko akazi kenshi gakomeye huye n'ibihe bitoroshye muri bo. Igihe cyatambutse ntabwo wari worohewe, ariko ntabwo ku butwaro utari worohewe bivuze kutazoroherwa mu minsi iri imbere, ahubwo ibyo warabirenze. Tumbera aho uri kugana, icyerekezo ufite, aho uri kwerekeza, aho uri butumbe. Aho nituvuga rero ngo aho wavuye ntiwumve ngo ni mu myaka irindwi ishize ngo ejo ku munsi w'ejo ibyarangiye byararangiye, ahubwo reba uyu munsi ibyo uri kubamo, ndetse witegure n'ejo uko bizaba bimeze. Yes, niko biba bimeze. Iyo niyo Cut of the Day y'uyu munsi. Tudatinze ubutumwa bwa chapchap bwahageze. Ubutumwa tayari, tumwaramutse bavani ni Claude mu miduha, muzatubwira amakuru ya P4, turabakunda. Go Claude mu miduha. P4 ameze neza. P4 ameze neza. Ati mwaramutse Jacobine na Ivan, ndabakunda, murakaza neza, gusa mwambaye neza kandi nkunda ibiganiro byanyu. Murakoze, nishimwe Nyamata. Nishimwe Nyamata. Abantu Nyamata namwe turabaramukije. Uyu nguyu nawe yagize ati: Hey Jacobine, ndabakunda, ni Madine hano igasogi nsuhuriza. Ivan nawe yakumvise ndibaza. Nishimwe Madine. Hanyuma reka turekere ubwo butumwa. Yego, reka turekere ubwo, ubundi turaza kubusubiraho nyuma turi kugana ku musozo, ahubwo tubanze tunabagezeho aya makuru. Ku munsi w'ejo, ku munsi w'ejo nibwo hamenyekanye inkuru y'umuhanzi Mico the Best, wari umaze iminsi ari mu bikorwa byo kumenyekanisha indirimbo ye nshyashya yitwa Amabia. Yari amaze iminsi arimo gukora tuwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye agenda yimenyekanisha, ariko yahise afatwa n'uburwayi butunguranye ku munsi w'ejo, biba ngombwa ko ahita ajyanwa mu bitaro. Umva ko aba ari ibintu bitoroshye.
agari ibintu byoroshye byabaye n'ubundi bitunguranye ko abantu hose abakunze bari bategereje ko ajya kubitangaza makuru by'abindure baza kuri BTN aza hehe ariko ubu ngubu ntabwo ameze neza niyo mpamvu natwe twifuje kumenya uko ameze yego muri iki gitondo itangazo ryashyizwe hanze na label ya Kickass Music twifuje kumenya uko uyu muhanzi yaramutse mu gitondo cyo kuri uyu wa kane kugira ngo tumenye nuko ubuzima bwe buhagaze ko buriya iyo umuntu ajyanwe kwa muganga agahita ajya mu bitaro mu byo butunguranye urumva ko biba byafashe indi ntera niyo mpamvu ku murongo wa telefone tugiye kuvugisha Claude uje mfura umuyobozi muri Kickass Music ari nawe wamujyanye kwa muganga kugira ngo atubwire uko yaramutse atubwire uko ameze ese abaganga bababwiye ko bimeze indwara ari iyihe indwara ni iyihe atewe n'iki icyizere gihari cy'uko agomba kuba yasubiye mu buzima busanzwe ni kingana gute ni ibintu nk'ibyo ngibyo ku murongo wa telefone Claude unasa nk'umuntu uri kuyivugiraho telefone twaba tugiye ku yindi nkuru tukaza yaza kujya ku murongo n'ubundi ya mico tumenye uko ameze mu kanya gatoya hanyuma rero iyi nkuru yo nyuma y'uko bashyize hanze indirimbo yabo igakundwa ikagira views nyinshi kugeza n'ubu ngubu njye nakubwiye ngo indirimbo ndayumva buri munsi koko buri munsi iri kuri playlist ariko n'indirimbo zose zisohotse vuba zimeze neza cyane nta muhanzi n'umwe nagaya zimeze neza ariko abangaba bari kuvugwa ko nyuma ya collaborations bajyanye mu ndirimbo igatwika ngo burya it's real ngo urukundo rurahari zatangiye mbere yuko iyo ndirimbo isohoka ikirimo gukorwa tujya kubona tubona agiye hanze aka video turanabivuze hano ka Juno kizigenza ari gusomana na Ariela gusomana mu buryo bwimbitse akabido kaba kagiye hanze kuko turavuga ngo ubu wasanga ngo bakwari ugutwika turi guteguza nyine abantu nyine hahise hasohoka indirimbo ntabwo twabyitayeho ariko batubwira ko ari amashusho yari arimo mu ifatwa ry'iyo ndirimbo wenda edita atayashyizemo nyine twumva n'iby'indirimbo turavuga ati bya bintu ntabwo byari nta birenze ariko nyuma y'indirimbo bikomeje gufata indi ntera hakomeje kugenda hagaragara amashusho agiye atandukanye Ariela Ways na Juno Kizigenza bari mu bihe byiza nk'abantu bakundana koko wow hari interview nabonye yari yakoreye Ways yari yakoreye kuri Kwayago aramuhamagara hamagara Juno arangije ijambo ijambo yambwiye ati Ju I love you no wita bakumvisha ko ari ngo best friend ngo best so ngo best friend ako ngo aba best ubundi ngo bajya bavabona n'abantu nyine na couple bafite amahirwe nibo bavamo couple ikomeye kubera ko baba basanzwe baziranye ku tuntu twose buriya iyo umuntu ari umu best wawe baziranye ku tuntu twose n'umuntu uri gutereta cyangwa umuntu uri kugutereta wamubwira rero iyo bihindutse couple iba ari ako n'ubundi ukuntu yavugaga tuvuga nshaka rero aba bombi nabo umuntu wabonye iriya interview wahitaga ubibona neza babazaho tutarabavaho gatoya ndabona Claude ku murongo wa telefone yarabonetse kugira ngo atubwire ko ubuzima bwa Mico the best buhagaze Claude waramutse neza yego turizera ko umeze fresh cyane yego twari tuguhamagaye rero kugira ngo utubwire ku buzima bwa Mico the best uko buhagaze ubu ngubu nyuma y'uko ku munsi w'ejo ajyanwe kwa muganga mu buryo butunguranye mugahita munahagarika media tour yakoraga ubu ngubu kugeza ubu ngubu tuvugana ubuzima bwe bumeze gute ibizamini byo kwa muganga byagaragaje ko ikibazo kubera ko yari kuri media tour kuri repetition
Hanyuma kuba bamubwiye ko ari ubunaniro ubwo mureta muta cyangwa se hari iminsi muri mu marema aho ngaho abakunzi be bakumva bari mu rugo ari kuruhuka ari mu rugo yes Hanyuma utangiye uvuga uti dufite umuhanzi mushya hanyuma amakuru y'uwo muhanzi niki wa mutubwiraho twe tutazi igitangaje cyatumye mu mutoranye ibihangano bye yatangira kujya hanze ryari Claude ko uri gutera abantu amatsiko cyane Hanyuma ubu nibwo tuvuganye nyuma yuko mutubwiye ko amarushanwa agiye kuba abantu bari ba applyinze cyangwa se bari bohereje ama video bangana gute ubwitabire bw'ayo marushanwa byari bimeze gute kugira ngo mutoranyemo ubizi kurusha abantu Wow. Hanyuma Claude turi gusoza muri Kikasi niki kidasanzwe mudufitiye muri iminsi apari y'uwo muhanzi mishyashya nibyo bikorwa no kwita kuri mico izasohoka ryari uhereye uyu munsi Indirimbo yararangiye. Ubukorwa byararangiye. Yes, irasohoka n'amashusho. Yes, wakoze cyane Claude kandi Mico umutubwira uti komeza aruhuke neza. Aruhuke neza azagaruke ameze fresh. Ya, urakoze ibihe byiza. Yes, ubu ni uhuje imfura Claude umuyobozi muri Kikas Music warimo kutubwira uko ubuzima bwa Mico bumeze murumva ko ubu ngubu ubuzima bumumereye fresh arimo kuruhuka impungenge aba ariko umunaniro ni ikintu kibi cyane cyane cause ushobora no kwikubita hasi bigeta birangira kandi ni ibintu biba abantu ntabwo
abenshi nago babyitaho bavuze ngo rika nkure cyane rika nkure cyane indirimbo buri ubushuti wabonye ababiye kuntu imeze itatangira gukora video tour ngo nibindi byose ku ruhande tutavuze izindi nshingano bafite ku ruhande ariko nyine ugasanga yibagiwe ubwiwe ko ariwe ugomba kwimenya karuhuka bihageje yes nyamuka mujye mwikurikirana mujye mwita mujye mwikunda Ari umushuti wanjye buri gitondo arigira ajya avuga ngo mbere yuko ujya ahandi hantu mbere yuko ukora ikindi banza urebe niba ubuzima bwawe bwo mu mutwe bumeze neza ariko ubundi igitondo byutse ugomba kujya muri miroir mu mutwe wawe wumve niba umeze neza okay go ahead ubundi ushake ibindi ugomba gukora ariko niba wumva mu mutwe wawe byicana ufite yanjye banza wite kuri ibyo ukimara kubyuka umaze gusenga ku bantu basenga umaze gushima Imana ko waramutse ugomba kujya muri miroir ukabanza ukireba ukumva ko umeze fresh abatazigira utanafite miroir aratagira miroir baza uhagarare ukumva wiyine urambwira ko nka Provis afite miroir Provis na miroir afite abatayireba I can bet utanayifite ugomba kukwicekinga ukumva ko ubuzima bumeze neza ukabanza ukumva ko ibintu byose ari très bien ubundi ukabona gukomezaho ibindi ari umuntu ubyuka agahita ajya muri douche tayo yarafungura amazi kandi biriya bintu ni bibi biriya bintu ni bibi yes kuko rero uko mico bimeze twari turi kuri Juno Kizigeza arahariye na Wayne iyi ni couple rwose biri kuvugwa ko ari couple ariko banyira ubwite naba best friends bo babyita aba best friends inshuti magara no no kare mu kanya urumva mu kanya navugishije Juno aranyita ba no no ndamubwira nti mubwira nyine ko tugiye kumuhamagara akatubwira kuri couple ntabwo yavuze yego cyangwa hoya okay sawa isakora gafurika isikaba ako wasanga yana hisi nazima Bon, yes, bravo. Asanga n'umuri wahise mushira. Ushobora kandi nk'ahantu wenda kure, umuriro ukaba wahise mushirana. Urumva ko wabyita ako baranasa. Ese gusa wo kandi buri gihe gore iyi foto niyo uhora uvuga ngo dore barasa. Menze ko abantu basa bagomba gukoda. Kandi naho hari umuntu musa. Yego. Ntago muzi uzamunyere. Yes, bagi nire kandi utegereze. Time nyine zabigaragaza. Iyo ariko byaba ari byiza njyewe byaba ari fresh byaba ari byiza kuko nabaha abantu bakundanye se hari ikibazo urukundo si rwiza urukundo ni rwiza cyane njye nana bashyigiki okay byaratanga nubwo kwe tukazafata kwaje ikibazo kwe bwaba ari nka konseri kuko buri wese yaririmbira undi nyine iyi ndirimbo sinzi niba hari umuntu utarayumva yitwa Way ujye kuri YouTube channel ya Adied Ways urayisangaho wumve iyi ndirimbo unayirebe iri itandukanye n'izindi ndirimbo sinzi ko niba ari beat yayo sinzi ukuntu nyamba nyumva mba numva itandukanye ifite amaga creativity gatandukanye n'uburyo twari tumaze iminsi tumenyereye wenda indirimbo zimwe ugereranyije n'inyinshi twari tumaze iminsi twumva iyi ngiyi yabo hari ukuntu ifitemo umwihariko wumva ibatandukanya n'izi zindi twari tumaze iminsi twumva munyarukiwe kuri YouTube muyishake muyumve yitwa Away hanyuma tuvuye kuri Agenda Ways na Juno Kizigenza bari kuvugwa mu rukundo reka tujye kuri uyu mutipe uyuwe ni munyakazi hari hashize iminsi irindwi umuntu utarahenzabye kuri Bruce Melody hari hashize iminsi irindwi ateguza abantu indirimbo nshyashya byatangiye ashyira kuri Instagram ye indirimbo eshatu asaba abakunzi be ko batoranya yasohoka mbere rero nyuma yaho haje gutora mu yitwa Caterpillar ari nayo yari amaze iminsi irindwi buri munsi ya updating avuga ati harabura umunsi umwe what we call advertisement yagerageje kuyitwikira gusa kandi nuko yakoresheje ifoto imwe igenda kumva yari kugenda ahindura akoresheje agaposta buriya nta kibazo rega intangiriro y'iruhande nta masoso twizeye ko cumwe nta masoso icyumweru kiba gihagije yes utahazayizana noneho yayamamaje kabisa mu gitondo
gitondo se ni mu gitondo na kambuke masaha y'igicuku yego masaha y'igicuku cyo kuri uyu wa kane nibwo iyi ndirimbo yagiye hanze yitwa Caterpillar yasohokanye n'amashusho yayo no mu mashusho yashyize muri Tiko Ariko bishize mu mashusho yashyize muri Tiko, urabizi ko byabaye biri ku mashusho. None yashyize mu mashusho imeze neza, iri kugenda ahantu hameze neza, yanashyize mu na Kigali Arena, nka ambasaderi wa Caterpillar. Mu rugomba kuyamamaza, urabona ko Caterpillar yageze hanze. Ejo bari akazi. No, mu masaha, mu masaha ndabona mbere gusa cy'ikiganiro yari imaze amasaha ane. Imaze kurebwa n'abantu barenga ibihumbi cumi bari 11 bari 11 bamaze kureba iyi ndirimbo urumva ko ni ibintu byiza ni wa musaruro wo kuba yarayamamaje ni wa musaruro kuko urumva nimba mu masaha ataragera mu masaha 6 imaze kugera ibihumbi 10 buriya ukoze imibare neza uraza gusanga byibuze amasaha 28 ari buze kurangira iri nko mu 50,000 gutyo kandi irege iraba ya niyongere bera byarenze kuko uko abantu bari kwisharinga cyane cyane bikomeye nibugirebye ndi kubona abantu bose bahita basharinga rero biza kuba ibintu byiza byiza cyane twagerageje gushaka melodi ku murongo wa telefone ariko batubwira ko ananiwe cyane na cyane ko yaraye mu kazi urumva ndiri muri mba ya producer aba yaraye mu kazi batubwiye ko yaraye mu kazi ananiwe cyane ariko ku munsi w'ejo tuzaba tumufite ndetse no mu minsi mu cyumweru gitandizera azaza hano kutubwira byinshi kuri indirimbo tubona kugera gukomeza kuyimenyekanisha mujye kuri YouTube muyishake yitwa Caterpillar ndirimo cyashya melody hanyuma natwe hano murajya muraza gukomeza kuyireba no mu bindi biganiro ndetse no mu zindi gahunda zitandukanye zo gukina mu indirimbo type ubundi ngo saa moyo zigeze nubwo bitanze iki akubaye ubundi ngo Imana agira shaka bisi ajya kwisohora indirimbo gato bakubitaho saa moyo ikagaruka Yes, kuko byifashe kuri Bruce Melody nagari wenyine bashyize hanze indirimbo hano hari umutipe we none we muramuzi cyane yiburira bamwita nta n'imiyaga ase bamaze iminsi bamuserereza ngo azikurira pe ari wano barira ura undi bamwita Amaji the Black nawe yashyize hanze indirimbo nshyashya Haraciyemo n'iminsi yitwa Inkebebe haraciyemo iminsi adashyira hanze indirimbo yashyize hanze indirimbo nshyashya yitwa Inkebebe ibyo bintu bivuze iki Inkebebe usanga atari n'ikinyarwanda ariko kuri rwa telefone reka dushake Amaji the Black kugira ngo adusobanurire Inkebebe Inkebebe niba hariho n'amasaku cyangwa se ubutinda aratubwira ubwo yatubwire uko bivugwa uko bisomwa ni indirimbo yashyize hanze gusa numvise isa nk'ingaruka kuri babihemu ako abaje ubutumwa buyirimo ubwo butumwa bihemu ukuntu babantu nyine ba batari pafe ndamaje n'umwana mwiza umwana mwiza kimuzanye ibintu bwa mbere reka tumuhamagare bwa kabiri ko duhamagara inshuro ebyiri cyangwa eshatu twamubura ubwo tukazaba tumushakira yafatanyijemo na Jolie Peace ari mu makolabo ari mu makolabo cyane ruka ko nireya nizo hariho rimba kadaso ayirimo ariko nibyo iyo ubona udaheruka gushyira hanze indirimbo nshyashya kandi urabona turi muri sama iyi sama buri muhanzi wese
abarwana nuko dropping ikintu gice abarwana no dropping tuma nyine tutu tutamwibagirwa cyane kuko ni ibihe byo kubyina ni ibihe byo byo kuryoshya amaji the black ndabona ku murongo wa telefone tutari kumufatisha ashobora kuba ari bize ukuntu buriya turaza gukomeza kugerageza cyangwa nawe nahuguka araza kutubwira iyi ndirimbo nayo nayibonyemo Kigali Arena indirimbo nayo irimo Kigali Arena irimo Kigali Arena ya ariko nibyo iyi nzu bagomba kuyitwikira bagomba kuyitwikira kuko ni imwe mu mazi y'imyidagaduro dufite akomeye ari ku rwego rukomeye ku mugabane wacu surumwe niko bimeze ariko n'ubundi kuyamamaza kugira ngo ikomeze itwike hanyuma uyu munsi nibwo ubwo turi kugana ku musozo ariko kugira ngo usome ubutumwa uyu munsi nibwo haza kuba umugusoza cyangwa final y'irushanwa rya Miss Global Beauty Rwanda ejo twavuganye n'umuyobozi wabyo mwarabyumvise uko byifashe uyu munsi nibwo bari buze kuba basoza biraza kubera hariya muri Canal Olympia umusozi wa Rebero buriya ejo tuzaza tubazaniye updates zindi hanyuma izindi updates mwitegura abantu benshi abahanzi cyangwa se n'abandi bakunda umuziki nagiye mbona babishyiraho ko iwacu na muzika igarutse iwacu na muzika abantu benshi bari kwibaza umuhanzi ukwiye kujyamo ni uwuhe muri iki gihe urabona ari nde wabikoreye ninde ubishoboye Wacu na muzika ubundi byari biteganyijwe ko uyu munsi ari bwari bube ikiganiro n'abanyamakuru press conference bagasobanura byimbitse ndetse bagashyira hanze n'urutonde rw'abahanzi bazabiririmbamo ariko kubera ko namwe mubizi ko amabwiriza yahindutse ibintu ni hatari no kugendeshwa gake gake covid ni hatari rero niyo mpamvu ntekereza ko bitaragira bataratangaza uko biri buze kugenda cyangwa uko abahanzi bazaririmbamo ariko natwe turahababereye igihe cyose update ziza kugira hanze namwe ejo mu gitondo tuzaza duhari ku bwanyu hari undi muhanzikazi nawe witwa Diva ni umunyarwanda kazi ukorera muzika ari mu Bushinwa nawe ari kwitegura kudroping indirimbo nshyashya hanze nyuma y'uko ashyize hanze yitwa Spice ariko itarasohokanye n'amashusho yayo ubu rero ari kwitegura gushyira hanze indi ndirimbo nshyashya iri buze nawe muri iyi minsi indirimbo zigiye gusohoka ari nyinshi ndirebereginis sama ubundi nta n'ikindi twakiteze nyine usibye indirimbo abahanzi bose bamaze iminsi mu mastudio abaproducers babo bafite akazi bo kuba bari guproducinga umuhanzi buriya umuhanzi ufite gahunda ura muri ibi bihe buriya samuwe abakiri kare abantu bongeye kugira umwanya munini bari mu rugo yego icyo rero umuhanzi uri tayari abagomba kubiprofita kuko mu rugo nta kintu kigufasha ni filime n'umuziki nuri gukora sport akora sport yumva umuziki so rero umuhanzi wese uri tayari uri update iyo ari ibihe byiza byo gusohora indirimbo kugira ngo abakunzi bawe bayumve ko bafite umwanya munini bicaye nta kintu bari gukora nta kindi nyine no mu rero hagiye no gusohoka n'indirimbo nyinshi hanyuma amaso mu butumwa ati mwaramutse ndi Muhoza Igikondo nkunda ibiganiro byanyu koze cyane Muhoza ati va umeze gute urabizi ko ukunda ni Alice ati nakwatse indirimbo ntiwayi yaje no kizigenza ati nazubaye yarakuzubaje arazubaje umwana w'abandi indirimbo ubwo buriya tuba twemeye kuzitanga ariko nyuma iyo dusohotse n'ubundi urakomeza ukaryoherwa n'indirimbo kugeza igihe amakuru agiriyemo haba hari umwanya wo kumva indirimbo ati bonjour nitwa Dodo si ndabakunda umusore nazisohore pe ubu ndizera rinde sasi nka Bruce Melody kamerena no ku butumwa aho nasoreje yo ti mwampaye indirimbo ya Rine Sano ariko ntago turi mu mwanya wo gutanga indirimbo twihanganire ati mwaramutse mwambaye neza ni Claude ndi Sonatibe mwatubwiye amakuru ya Nsengimana igisupu supu yego mandine ntacyo aratubwira supu supu mandine ntacyo aratubwira ko bimeze amandi
tubwire igitsi kusuku abakuru abakunzi bawe abakunzi banse yumva batubaza uko bimeze ngo nari twizere kuri buze kudaha updates tugomba kugira abafana ati hello ni Sonia nanjye ndabakurikiye cyane pe Ivana Jacobine mwambaye neza cyane I love you too we love you so much ati hello Jacobine na Ivana ndabakunda mumbwire amakuru ya Ivrine Ingabire Rubavu azi nuko ubuzima bwe bumeze umusaza ngo mumbarize umuntu wese ubona ko Melody atarenze niba washobora kumenya ko ubuzima bwe bumeze neza donc niba ushobora kumenya ko ubuzima bwe bumeze neza ushobora no kumenya ko Melody arenze nicyo yashatse kuvuga ati salama Jacobine Boston ikirehe ndabemera nsuriza Ivan iyo ngoma ya Bruce muyidukinire mutubwire n'amakuru ya Kamishe thanks gukora aricyo kibanze cyane umundi ku masaha wishurwa ku masaha ati hey murakeye mwambiye amakuru ya Simba Simba munsi wejo twari babwiye ko afite ikiganiro vuba hawe na Nazari cyaje gica kuri Netflix abanye bari gupostinga bari gusharinga imodoka yaguze yaguze imodoka ya Cadillac ni komanda yagiye gutanga ku ruganda Wow. Imodoka ya Cadillac izihagaze miliyoni n'igice y'idolari. Na makomiti a sharing mu itangazamakuru ryara muri Tanzania. Ariko nyine turacyatohoza kugira ngo tumenye update neza kuko hari igihe baratsipa ryaba bari kwitwikira miliyoni n'igice y'idolari. Ninge wako wasanga ariyo platinum zafite amafaranga afite inote byo kukumva niyo na Netflix igiye kujyimwishyura kandi kiriya kiganiro ndahamya neza ko rwose tuzakireba twivuye nyuma kigeho gusure reka gitangire ati rero ibintu bijyanye n'urukundo ushaka abantu bakunda kureba ibintu bijyanye n'inkundo no ukongeraho urukundo rw'umuntu nkuriya uba warakundanye n'abantu barenze unyire twese twibaza ngo Diamond niba yaravuze ngo afata girlfriend iwe nk'umugore we ngayi baza abagore afite rero ugahita ishyiraho Nazari nawe yakundanye n'abagabo barenze batatu urumva buri wese afite amatsiko yo kumva ati njyewe ni romantike zajya bakorana ikiganiro nanjye rwose mba numva afite amatsiko yo kuzumva nyine nk'ibintu baba bavugamo Netflix ivuga iti cyabonetse oya ati ni Eric ndabakunda Melody nakomeze akazi undi yagize ati mwiriwe neza ni Juliet Kimisagara Melody aratwika pe ati mwiriwe ni Ange ku Gisozi umuntu uvuga ko atarenze ninde Melody ndamwemera ndabakunda nta muntu wigeze abivuga ati hello BTN TV ni Eric Kakiru umuduha amakuru ya Aline Sano Kabros Davis T na The Best ya umunsi w'ejo ku munsi w'ejo ni kuwa kabiri abantu bakurikiye The Play rwose yari ahari yavuga urugendo rwo urwo yagiye The Voice ego nyuma
nyuma yaho ukuntu yagiye yo ukuntu yageze yo byari ibintu byiza hamwe na Bless yarabajije Micho the best wabyumvise ubu bari koroherwa hanyuma Davis D nyuma yitara nta kindi kintu ariko danze bikunze buriya yari arimo gutegura ikintu gikazi nagajya ceceka gusa kandi ngo ibintu bye yabitegura n'umwaka wose mpaka bimeze neza akabishyira hanze twandikiye kuri Facebook aho wasoje ati hey mwatubwiye amakuru ya Confi Confi nawe ari mu bantu tugomba kuvugisha muri iyi minsi reka ego ku isaha y'isaa 8 kugeza saa 9 ubwo rero ntuzacikwe n'amakuru ya Confi yose uzaba uri kuyakurikira yego utwaje kuri Facebook yego kuri Facebook abantu baba badukurikiye live kwanza mwanze ebantu mwigurira kana salute bravo n'abataalamu kabisa bavu buri muntu gukurikira live kuri Facebook ukaba gukunda byanyabyo uyu yagize ati yitwa ADP Corodine turabakurikiye gatanu kuri gatanu turabakunda urakoze cyane Corodine natwe turakwemera uwitwa Levis Sardu ntihinduka Zatini Elvis Buja Burundi turabakunda tuuriza papio abantu bose bi Burundi hola hola tuzira ko mumeze neza cyane undi yitwa Sengimana Jean Bosco ati tubahaye ikaze urakoze Jean Bosco witwa ni tuombe only Zati tubahaye ikaze kabisa kandi turabemera natwe tuzariza kare witwa Itangishaka Rukara Molis yagize ati nabahaye ikaze ndi Kanombe witwa Kwizera Happy Pacific agira ati mumeze neza cyane kabisa nawe nuko nawe turizera ko aho uri umeze neza cyane Pacific ubutumwa bwa rugo hari abandi bantu batandukanye bagiye batwereka ko badukurikiye barimo umukinnyikazi wa filime witwa Devia Devia hari I Kanombe ati ndabakurikiye rwose Devia twizere ko nawe umeze neza zera ko umeze neza cyane nizo filime nyine ugire nawe tuzanire nyine turebe sibyo uko bimeze ugire tuzanire turebe nyine aho bigeze ubundi abakunzi bawe nawe bakomeze bamere neza cyane witwa Biju Kumuhima hawo hafi ya Frasheri afasheri turizera ko nawe umeze neza n'abantu bose muri kumwe aho ngaho n'abandi benshi batwereka ko badukurikiye muri abantu b'agaciro cyane kandi mwamukoze kudutera imbaraga kuko dukora kubera mwebwe Aje nguyo team iriwe ni Garasa Kimisagara Garasa how are you amakuru ya The Ben na Pamela ndabakunda bameze neza mu minsi ishize wabonaga irinze ko nziza akiri yafoto yari cyo enago byari byoroshye abandi babazaga amakuru twe twavuye n'ubundi ngo ya Juno wogura subira kuri Facebook kuri YouTube yego kaza kureba ibyo twavuze amakuru mashyashya ya Juno hano ikiganiro kitakijya kuri YouTube nimba utanzwe cyangwa ufunguye none turi gusoza kuko tugeze mu butumwa buratu turi kugana ku musozo bise kunyarukira kuri YouTube ikiganiro kiraba kiriho cyose hanyuma ubutumwa ntekereza ko turi kugana ku musozo wa Tisadibit TV thanks makuru meza kabisa ariko indirimbo ya The Ben na Tiwa Savage byarangiye gute rero wa muntu ari indirimbo nyinshi zarangiye gutyo bo ntabwo gusa ntabwo voilà gusa turacyatekereza gutyo reka tubivuge reka twerevuga zarangiye zatinze uko zatinze uko harimo harimo iyo ya Ben na Tiwa Savage harimo ya Medina Sauti Sol harimo iya ariko turikuvuga izati babitubwiye se nizo batubwiye twacu wasanga ejo zisotse tubyihore kandi natwe ibyo dushaka zisoke ngiye ndi kuzivuga hari hari ya Medina na n'uyu mtipe Pato Ranking hari ya The Ben nawe na Sauti Sol nimba nibeshye nabo bafite indirimbo hari ya Medina
indirimbo n'inyinshi izo nizo tuba twamenye ariko hari n'indi mishinga ibyo ni ibintu baba hari n'imishinga nayo nyine biba byifuzwa hari hari indi nigeze kubona ya Ish Kevin ndetse na Calligraph Jones izo ntabwo kandi yashize umwaka nk'amezi menshi izo twihimbiye nizo twagiye dutangarizwa ko ziri gusohoka sibyo nizo twagiye dutangarizwa ko ziri mu mishinga Nungu ziracyari mu mishinga. Ano turacyategereje mwabahanzi imwe murakoze ko mubitwemereye ko mugiye kuzikira hande. Ayo twebwere ka twigendere ari umuntu watwandikiye ati muhanda mwiza turabakunda ariko nyine nuko murakoze. Eh. Ariko wakoze cyane. Reka dushimire abantu mwese twabanye muri Showbiz Trade uyu munsi. Muri abantu babatsalamu cyane. Tubashimira kuba mwadukurikiye kadushimire Jeff wari kuri technique dushimire Murego Clovis watubereye kuri kamerare kugira ngo mutirebe neza cyane n'abandi bose baba bigizemo uruhare n'abagaciro cyane hanyuma tubifuriza gukomeza kunogerwa na gahunda za BTN TV yaba makuru ndetse sinabura no kukurarikira ko nimugoroba tugiye kugenda tutaririmba uretse nimugoroba nimugoroba ntuze gucikwa na The Play Show ko siguera isaha isaha kumi n'imwe kugeza ku isaha kumi n'ebyiri turi kumwe na Butera Knowless ari kutubwira inzora album hanyuma reka tugende turirimbiye umuvandimwe wacu wagize isabukuru y'amavuko mugenzi wacu mumenyereye cyane abakuru bamwita Karera Kanyihura uyu munsi yagize isabukuru y'imyaka tutazi y'imyaka taratubwira ariko ibyo ari byo byose Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Karera Happy birthday to you Ciao, ciao.